Byiza. Amakuru. Mbese. Kwangana ntabwo ari byiza ariko. Utetse ahubwo kurusha wowe. Ahubwo se ko wari watinze? Iyi natinze nyine nawe na ambutiyaje mujyana. Nawe watinze ni nagukumbuye nakurindiye. Yawe ntabwo nkumbuye pe. Gusa umuntu wari unkumbuye yari kumajura kuriya. Ahubwo se wambaye akabizo? Nakuguha. Safi. Oya. Si wakambaye. Nasi ubundi wigiraga ibiki? Wamwiriye. Ese niriye gute? Nese wari urimo warukanyumye kugira ngo. Ntabwo mba nejejeje. Nyine mani urabona wa mwana wo mu rugo sinzani yagiye. Nawe wanyitaje. Bro, nanjye ukigutira imashini none ndabona bazanye ibyana muri. Aha, akiyana nawe. Ubwo aba bakobwa baba baza kuku. Bro, ntabwo nari mbizi. Nanjye ngo nizi mashini none ndabona uba wizaniye ibyana muri ghetto. Abanze nansori gutuntu twanjye. Umva nkubwire. Abo bakobwa ubuzana ngo kugusura. Ibyo ntabwo bikureba. Oya umenye yuko bashobora kuza bivugishwa ngo abateye inda kandi ntabwo umuryango wacu abahungu bajya batera inda mu kwa 8. Harya dutera mu kwa 12. Ai hagati ariko nawe arabizi. Oya ntabwo ibyo twabyemera rwose. Aba bakobwa uba wizanishwa bashobora kugerekaho ibintu byinshi. Utu tuntu twanje no dukansuringa kuko turatinda. Ngaho nyine se wabagiye hasi nawe. Ndakinira hano. Waba ugiye urabangama. Nese ubundi kari ghetto yanjye. Wamaze. Kuki ubangama? Si papa wayiguhaye. Mushiki wawe cyakoze nawe ntabwo yoroshye. Aba ari no kubangama pe. Se wagiye. Nabyo. Kandi ibintu uri kwijyanza yabwira vi. Nanjye murege kuzana abakobwa. Abakobwa se si muri ghetto yanjye. Ahubwo nabazanye mu nzu. Bemerewe kuzana abakobwa. Se yagiye amenya ko wakuze. Mwese imyaka afite ubundi. Mukora ibyo mukora. Ngaho ugiye mu kwa 10 yahise yarangira. Mfite ikibazo. Sekeri wagiye. Wajya kubangama. Iyo njye nyamubangamira. Njye nyamubangamira. Iyo banuza baje bakajogi na bakayonde bose urabungu butatu njya mbona hano ngaho. Ahubwo nyamubangamira wagiye. Naho ngiye. Ase wagiye kuba bo basukinege mu munsi wose. Okay, ndayikina umunsi wose. Apo numwansora ngira utuntu we. Urumva? Irukanga. Nyiraha ntaranagenda nibyo mutangiye. Birakureba se? Si inshuti yanjye se? Baje gusomaniramo hano se? Si muri gato yaje kugusura, yaje ngo musomane. Ubu ngubu iyo aba yaje kugusura nta kindi mwari kuba mwicaye muri kuganira mu. Si muri gato yanjye se? Okay. Reka nanicare none. Aka ni akarere abana wari umpaye kancuka kugira ngo mbone uko ngenda nguma n'ibyawe maze nanjye mbarebe ibyo murimo. Abongera mu bisubiremo. Ariko mushiki wawe rwose arashimishije. Urashobora atari kubanga. Ahubwo se kubagama gusa. Ubundi se ni gute umwana ungana gutse gutegeka? Niba ushaka kwibambaza kuri musaza wanjye reka nkubwire. Icya mbere musaza wanjye aracyarya iwawe. Aramutse aguteye inda umwana wawe yarerwa nande? Okay, urarebye se usanga nakazingira ku buryo mwana nabyara nabura icyo mutungisha. Icya mbere nuko umuhungu naje gusura nkunda, sibyo? Ahubwo wowe tugiriye neza wagenda, sibyo? Mbwirire. Wagenda pe, kuko ibintu uri kwigira ntabwo ari sawa. Ejo nawe n'ejo bundi hari igihe wansanga ahantu ndi kukubuza nyine kugira. Kandi ibyo bintu ntabwo ari byiza. Karabangama karashyumuka sinzi ukuntu gateye. Aguteye inda wabizana kuri mama yakubwira uburyo umwana we adatsinda. Mbere nuko nanda. Ni mushiki wanjye w'umuhungu. Okay, reka mbabwire. Nimba yaje kugusura mukomeze musurane muganire ibyo muganira ndaguma nicaye hano ngaho ndimo ndabareba ibyo muri gukora sibyo n'ibiki. Ese urabana uri inshinzi? Wagiye umuntu agasura umuntu yaje gusura umuntu aziziza gusura umusaza yasuze kumuhagarara hejuru. Arabanga. None mutangiye gusomana uragenga gutera inda ntayigutera niba nde ngo muzamunzanire ngo murere ngo se ngendera bo ntabyaye. Nawe duteze kukuzanira humura kandi nananirinda nawe nzazana sibyo nzamumenya. None se ninde wanzanye hano? Sinjye wizanye hano. Okay. Karabanga. Nanjye ndagumana. Okay, muganire. Karabanga. Twigire mu cyumba. Iyo byaba byiza tugiye. Ngo mujye he? Ngo mujye mu cyumba? Mwibeshye mugende se mite njya guhamagara. Si cyanjye. Ko wazanye umukobwa. Si cyanjye. Mujya mu cyumba gukora. Wagiye kagushomuka ku muntu. Ndabyanze. Kandi uragashinga. Wagiye kubangamira umuntu. Ubikora uko ubyifuza. Urabangama. Kandi buriya buhungu ejo ndajya kubona bone mu kanya yaguje gutera ipironi. Naho njya. Nose ubundi hano ngaka muri gato yanjye ni yawe. Wamaze. Ibintu byose ubikora hano ni aruguri kunza urabangama. Umva se bebe ntabwo naguma hano ngaho numva mushiki wawe muri gutongana reka nawe pe igihe uzabona mushiki wawe adahari uzamamagare nze. Oya. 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 N'ubundi mama agiye kumuhamagara. Ntabwo byakunda. Oya ntabwo agiye kumuhamagara ahita agenda ni iminota mike n'ubundi. Oya. Oya reka nawe. Ngo basi ujye mu cyumba. Oya reka nawe reka nawe. Reka nawe igihe uzabona yuko uyu mushiki wawe adahari uzamuhamagare icyo uzashaka cyose nzagikora ariko mushiki wawe mu gihe ahari oya bayi ubwo turaza kuvugana ningera mu rugo ariko ibi ngibi ntabwo nabyihangana uzamuhamagare mushiki wawe adahari ntabwo byavamo oya ndagiye pe kandi bayi sibyo sibyo nuko ugiye bayi bayi nawe wamukobwa urabangama urabangama utari kumwe na kiriya gihomora cy'umukobwa urabangama nk'ubuserebe inani iracitse inani ye nzakuraho undi mwana umeze nk'uriya uzashaka uwundi akora umukecuru aranashaje ba Kajogi baraza biriya bihungu bishaje kuriya reba uriya muntu ukuntu angana mbese ba Kajogi ntibasyagamo kungana na mama ari mama umbyara urashyuha cyo koze ukajya ucyomokaho urasyomoka So wanyuze mukinira game. Mbabarira ibyo umaze gukora ko mvira hano ngaho.